Right, episode ikurikira nitwa Yamani, nitwa Forer Biza Yuza. Reka dutangire dukomereza aho twari turi. Murabizi, hakuno amasaha y'igitondo. Rebe. खुश रहे। Yaza hakuno rwose kwakira imigisha y'umubyeyi. पर मैं कैसे भूल सकती हूँ आज मेरे Mwana wanjye, ni gute nakwibagirwa ko uyu munsi ari isabukuru y'amavuko ya Raja, umwana wanjye? की खुशियाँ दे। Baba ntabwo yakwibagirwa ko uyu munsi ari isabukuru y'amavuko. जन्मदिन मुबारक हो राजा। Mwana wanjye, nkwifurije isabukuru y'amavuko. Ndaramushimira. Yageze hano abona ibintu ntabwo bisanzwe. ये आशा राजा की आरती क्यों उतार रही है? क्या है आज? Mbonye ibintu bidasanzwe, aribaza byagenze bite, aratekereza. Oh, हे भगवान। Mana, मूर्ख को माफ करना। babarire kubw'ubugoryi bwanjye. तो राजा का है। Ni isabukuru y'amavuko ya Raja. Happy birthday Raja. Happy birthday, Raja. Apana gutya, apana gutya. Arangije ahita anyura hirya, ahindura inzira. Uyu nguyu ari kugaburira umwana we, ni isabukuru y'amavuko. Arangije abanyuraho atabavugishije, byamubabaje shaho. Rebe, aza imbere y'umuvandimwe we, ni ifoto ye. Arangije ku isura arahinduka, ahita atangira kurira. हाथ रख के बात बोल रहा हूँ। Uriya abantu b'iyi minsi. हर साल की तरह आज भी मेरा दिल Nka buri mwaka uko bigenda, 2.5 kilo का हो जाता है। n'uyu munsi umutima wanjye uraremerewe, utangira kwirizariza. तुम Iyo menye kandi nkibuka ko utakiri kumwe natwe, umutima wanjye uba uremerewe. Rebe. आज का दिन खुशी का भी है। Uyu munsi ntabwo ari umunsi w'ibyishimo gusa, Aji. ni n'umunsi w'agahinda. Niwo munsi Raja avukaho, कान की सालगिरह भी है। ndetse ni nawo munsi twizihiza aniveriseri y'igihe iduka ryacu rimaze kuri iyi nshuro, ni inshuro ya 25. Ariko nyine buri mwaka barizihiza, bakavuga bati umwaka urashize, hiyongereye imyaka iyi n'iyi. और आज ही के Ni दिन ukuvuga ngo umunsi iduka ryatangiriyeho ni nawo munsi Raja yavukiye, ndetse ni nawo munsi papa we yapfiriyeho. तू हमें हमेशा हमेशा के लिए छोड़। Uyu ni nawo munsi wadusize, ukadusiga iteka. कितना अकेला महसूस कर Ese waba uzi uburyo niyumvamo irungu? छोड़कर चले गए तुम। Ikigabo cyaje hakuno kiririzariza, kirabeshyabeshya. दिल से अपने राजा को आशीर्वाद। Rebe. आज बर्थडे है उसका। Uyu munsi ni isabukuru y'amavuko y'umuhungu wawe Raja. Umugabo yagiye imbere y'ifoto ararira. Ibintu byo kwiriza ntabwo bikiri mu badamu n'abakobwa gusa, n'abagabo basigaye biriza. Mama, urabibonye? मोटा पप्पा कितने दुखी हैं। Urabona uburyo uncle afite agahinda. खाना नहीं खाएंगे। Uyu munsi nta nubwo ari buze kurya, araza gusonza umunsi wose. Bavuze ibyo gusonza arahindukamo, arongera ararira. इसलिए मुझे अपना बर्थडे मनाना अच्छा नहीं लगता। मैं समझ सकती हूँ बेटा। Mwana wanjye, ndabyumva. आज के दिन मैंने कुछ खोया था। Nanjye hari icyo nabuze kuri uyu munsi nk'uyu nguyu. पर आज के दिन ही तू पैदा भी तो। Ariko ni nawo munsi wavukiyeho, sibyo? Uvuga ngo umudamu yabuze umugabo we kuri uyu munsi, itariki nk'iyi, ariko nanone bagomba kwishima ko ni umunsi umwana we yavukiyeho. Ikigabo kiririza Imana. Rebe. Happy birthday हाँ। Happy birthday. खुश रहे। Umugabo yararize, arihanagura. Arangije abonye bidahagije, reka nkuremo n'amarinete nihanagure. Mana, narababaye, narababaye, Mana. Aba ngaba bagize ngo abafitiye imbabazi, bafitiye impuhwe, ari kurira. Ntabwo bazi ko ari ibyo yikora, ntabwo bazi ko amarira ari ay'ingona. Bahise anamika. Njye wumva nitwa Yamani. न बाप बड़ा न Sasa tuvuye hakurya tugaruke hakuno. भैया, भाई सबसे बड़ा रुपया। Amafaranga avuze byose. Uyu nguyu aza kubara amafaranga, ni imbata, ni kibata, niko twumvise bamwita. Ni kabiri, gatatu, arabara amafaranga, eh? 5 2000 के नोट थे ना? Ko zari inote 5 z'2000. और दो नोट कहाँ गए? Izindi note 2 zagiye he? अभी घर में कौन चोर आ गया? Ninde wanyibye hano mu rugo? कैसा? Ni Keisha. Keisha niwe wanyibye. होगी। Ndabizi neza ko ari uri inyuma y'ibi ngibi. Rebe, Keisha ngo niwe wamwibye, ntabwo azi ko mukeba we ari we wayibye, yagira ngo yisubize amafaranga ye. Ndaje afata aya mafaranga. खरीद लेना हाँ। Rwose gira igihe ikintu ugura. इन पैसों का। राजा, आज तेरा जन्मदिन है बेटा। Umva mwana wanjye, uyu munsi ni isabukuru y'amavuko yawe. करे ना बोले। Genda ugura icyo ushaka. Mama yibye amafaranga kuko n'ubundi niwe bari bayahaye, arayisubiza, yaje kuyaha umwana we. तुझे याद है, तुझे याद है तेरे पापा Urabyibuka mwana wa? कैसे Rebe. तेरे जन्मदिन पर Uribuka uburyo papa wawe kuri uyu munsi w'amavuko wawe? Yeah. Murabyibuka neza ko umunsi basereburaga isabukuru y'amavuko nibwo papa yikubise hasi birarangira. ठीक है, मैं रख लेता हूँ। आप प्लीज बस ऐसे उदास मत हो। नहीं। Mama, nta kibazo, amafaranga ndayagumana, ariko ntukomeze kumera मैंने ना gutyo. तेरी पसंद खीर बनाई है, खा के जाना। Mwana wanjye, ndaguteguye dessert ukunda. Yeah. Mama caho. Mummy भी ना। Mama arakabya, rebe. Mehul भाई मुझे 2000 रुपये देने वाले हैं। अगर काम ठीक से नहीं हुआ ना, Mehul aza kumpa 2000। मुझे पैसे नहीं मिलेंगे और मुझे पैसे की बहुत जरूरत। Kandi ndamutse nakoze akazi nk'uko bikwiriye, ntabwo ndi buze kubona amafaranga kandi ndayakeneye. Uyu nguyu yahise atekereza, yibuka umuntu अब आए तूने वो wamubwiye ko akeneye 2000। पता नहीं। अरे बाप रे। Rebe. बोल, अच्छा हुआ याद दिलाया। एक काम कर, ये रख, मैं ना आज दुकान ले जाना। Akira, uyu munsi ndaza gukererwa kugera ku iduka, please. Uze kuyamumpera. Yamumpera, yamuhereje amafaranga aze kuyamuhera umukobwa, ko umukobwa araza kwishyuza uyu munsi. Uyu nguyu aracyashaka ibye, aracyashaka amafaranga ye. Uyu yaragarutse, amafaranga niwe wayatwaye, amaze no kuyaha umuhungu we. Rebe, aza hakuno, urebe. Kumbe hakuno hari ahantu ajya aza agakuraho itafari, mo indani hari ikiriyo kirimo indani, agikurayo ni agakesi, agakesi. Rebe, arangije afunguye, ni agakesi yizigamamo amafaranga. Ni ukuvuga ngo amwe yibye, amwe yayahaye umuhungu we. राजा को तो पैसे मैंने दे दिए और ये बाकी पैसे गए मेरे गुप्त संदूक में। Andi yose aza kuyashyira rwose muri secret box, ahantu ajya abika amafaranga ye, mu kantu k'ibanga, ahantu hatazwi n'uwo ari we wese. Asubizaho utuntu yitonze. Rebe, nawe aba agomba kumenya ubwenge akizigama, hari n'igihe bashobora kuzabirukana. Yabirukana se azabahe? Uyu nguyu nawe aracyashaka amafaranga ye bamwibye, yayabuze. इस घर में कौन सा काला चोर पैदा हुआ है? Ninde wanyibye muri iyi nzu? Akibaza ngo ninde wamwibye. Uyu nguyu hakuno शक्ल arimo aribuka umukobwa yabonye ejo, बना देता हूँ। Ari kumushushanya hakuno, umukobwa yabonye. Arangije afata amafaranga 2000. Ayashyira mu kabahasha. Nattu काका। Uncle Nattu. इधर आइए। Rwose ngwino hano. आप एक Kabasha kanditseho ngo murakoze, warakoze, ibintu nk'ibyo. Mehul से मिलना, उसे ये दे देना और कहना कि मेहुल ने दिया। Rwose aka ngaka uze kugaheza umukobwa uri buze kuza ashaka Nattu. कमाल की डिलीवरी अटकी हुई है, मैं वो देख के आता हूँ। ठीक है, हाँ, लेकिन Hanyuma bajya gukomeza akazi, aka kazi karacyakomeje, ibyo bagomba kuderivaringa. Rebe. अरे विक्रम भाई, कैसे हैं आप? Vikram, umeze gute? Umeze neza wowe? Rebe, umukobwa aje kwishyuza, aba yambaye inkweto zamucikiyeho, agenda aseta ibirenge. Kwa kundi urukweto ruba rwaracitse, cyane cyane kuri kamambiri z'abazanye mwita ngo ni kamambiri, kavamo ugenda wongera ugasubizamo, wongera wambara. Rebe. Bayise Anamika. Njye wumva nitwa Yamani, nitwa Forere. Iyi ni Kirimbuzi Nation kuri w3.kuipero.com. Nimero ni 078533208. Uyu nguyu arimo akina n'abana, urukweto ruramucika rugwa ku musore. Rebe, uyabura urukweto rwanu rugiye. हो पर तू हो कुछ ना हो पर इस सफर Yarebye urukweto rumuguyeho, सफर में तू shakisha ninde unteye urukweto. Uyu nawe aracyashakisha urukweto rwe, urukweto ruramucitse, ntazi ngo rugiye he. Uncle आपने Uncle, rwose hari urukweto rwanjye waba ubonye? Oya. Uyu nguyu arashaka utaye urukweto, undi nawe arashaka uwaba utoye urukweto. आरंभ हो प्रेम का शुभारंभ शुभारंभ शुभारंभ। Akomeza gushakisha urukweto, undi nawe akomeza gushakisha ninde utaye urukweto. Umwe ari hakurya. Bari ku mpande ebyiri zitandukanye. किस बात का बदला ले रहे हो? मम्मी के लिए जूते Kubera iki wihoreye? नहीं, चप्पल गायब कर दी। Nengeye kugura inkweto mama. वो चप्पल कब से ढूंढ रही हूँ, बिल्कुल नहीं मिल रही। None nta nubwo ndi kubona inkweto, nta nubwo ndi kurubona. एक चप्पल का कोई क्या करेगा? हाँ, लेकिन जिसकी चप्पल है वो कहीं नहीं जा पाएगा। Nyiri uru rukweto nta nari buze kubasha kujya. एक काम करता हूँ, यहाँ रख देता हूँ। Ariko reka ndusige hano, जाएगा। nyirarwo araza kuza rufate arutware. Yarangije arusiga ku karubanda, ubwo nyirarwo aze kuza kurubona. Kumbe amuri inyuma, ariko umukobwa ntabwo yigeze amubona. Rebe, anamucaho, ntabwo baziranye, ntabwo yapfa guhita amubona inyuma gutyo ngo amumenye. Dore ngo undi arabona urukweto, undi yakomeje. Ubonye urukweto ahantu ruri, agira ngo ubwo nyine niho ruguye. भी बनाया तुमने इस दुनिया में। जिसने भी यहाँ पर ये चप्पल रखी होगी, उसको thank you. Arikomereza ajya kwishyuza. Ejo yarahakoze, yababereye maneke, yabaye maneke kuri iri duka. एक minute. Munyanganiye gato, aje kwishyuza. जी, किनसे मिलना है? Wari uje kureba nde? Rebe, azana hakuno akandiko yagiranye na Mehul, amwemera ko azamwishyura. Yarangije, uyu nguyu yari amaze kubona akandiko, ubwo ni ikimenyetso cy'uko ari we, amuhereza ibahasha ye. Ayo yakoreye bayamusigiye ni 2000. Ibaza umuntu kwirirwa ari maneka ahantu kugira ngo akorere ibintu 2000 byonyine, uhagaze utanyeganyega, nta kurya, nta kuruhuka. Hakuno. वैसे ये ड्राइंग बड़ी अच्छी है। Rwose kano gashushanyo ni keza cyane. जी, ये हमारे Uze kubwira Mr Mehul ko ariko navuze. राजा भैया ने बनाया है। Yego, nawe urakoze. आजा। Raja. धन्यवाद। जी, जल्दी जल्दी करो भाई। ये एडिक्योर Rebe. Pedicure का भी देख। पेडिक्योर कहते हैं इसे। हाँ हाँ, ठीक छे हवे। Sasa hakuno mu rugo. बहुत सुधारती है मम्मी को। Mfata ifoto, urekera gukomeza kunkosora, unkosora, rankosora ibiki? पूरे 3 घंटे हो गए, तैयार तो ऐसे हो रही Hashize amasaha 3 yose. है जैसे मेहुल की बारात में जा रही हूँ। अरे ए छोकरी, ये रोज का झूठ। Urakora ibiki? अरे वो टांगा बना, टांगा। Rwose uku niko mpora, mushaka ukundi kuntu, mushaka indi style mushyiraho. नहीं, टोंग mummy. Rebe. हाँ हाँ, जो भी है, टोंग वोंग बना बेटा, बना बना। Umva, uko byaba bimeze kose mubikore. कीर्तिदा। ए हाँ। Yego. 3 घंटे हो गए तुमको तैयार होते होते, चलो। Umaze amasaha 3 yose urimo uritegura. वाह वाह वाह। Ah, wa wa. Time पे रेडी हो जाते हो। Rwose mwese ndabona mwiteguriye igihe. Ariko we yakerewe. चलो ने। Twagiye, tugende. ओहो, दुकान की 25वीं सालगिरह की पूजा में हम ही लोग लेट पहुंचेंगे तो कैसे चलेगा काम? बोलो मेरे को। अभी मेरी हेयर स्टाइल बाकी है। हैं? चलो चलो, अब कैसा? Njyewe baracyankorera imisatsi. Mummy का वो चप्पल लेके ना, जल्दी से जाके। चलो ऑटो अरे हो मुझे गया। वो टांगा बनाने का था। Umva, iby'imisatsi byaraye, bamutwaye, bari bakiri kumukorera imisatsi, bagende bajye muri anniversaire y'imyaka 25. Muzanira inkweto hakuno yambare. जल्दी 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 करो। पैर घुस नहीं रहा है। पैर नहीं घुस रहा? अरे, रात भर में चप्पल छोटे हो गया, तुम्हारा पाँव भारी हो गया। जल्दी करो ना। कैसे? Help, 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 help. Umva, Kesha, mufashe kwambara. क्या? Arabyibushye, inkweto zanze kujyamo. क्या कर रहे हो? दरवाजे पे घोड़ा खड़ा है क्या? हाँ, गई गई। चलो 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 चलो। चला चला। Ruracika. Dore ikirenge gica inkweto zikiri nshyashya. गई। क्या? Ziracitse. चप्पल तो हाँ। Icara, icara, icara. Yahise azica. Sir पे शनि भारी होता है, तुम्हारे पाँव पे शनि भारी है। एक चप्पल नहीं चलती तुम्हारे पाँव में। ये चप्पल मैंने मेरे नाना की होता है तुम्हारे पाँव Bisa naho uyu munsi ari mubi kuri wowe. नहीं चलती तुम्हारे पाँव में। ये Ntawe inkweto ziri kugukwira. चप्पल मैं नहीं बनवाई है। Ntabwo izi nkweto nazikuye mu ruganda rwa sogokuru, ndagura izindi. Kubera iki? चप्पल है ना घर। Kandi ufite izindi hano mu rugo, genda umuzanire izindi. उधार मांगने गई है क्या? आपको पता है ना, मैं नई साड़ी के साथ नई चप्पल पहनती हूँ। पुराना पहनने की आदत Ntabwo uzi ko ngomba kwambara sari nshyashya n'inkweto nshyashya? आशा को होगी, मुझे नहीं। आप जाओ दुकान पर, मैं नई चप्पल Asha niwe uze kuza kwemera kwambara ibishaje, njye ntabwo mbyambara. लेके आती हूँ। हितांग। Bamuhereza inshyashya, arambara inkweto nshyashya na sari nshyashya. मैं हूँ, तुम जानते हो मैं तुमसे ही प्यार करती हूँ, लेकिन मम्मी पूछ रही थी मुझे राजा कैसा लगता है। प्लीज़ देखो, अब तुमने जल्दी हाँ नहीं की ना। मैं हूँ, तुम Uyu nguyu yakiriye message. तुमसे ही प्यार Mehul, urabizi ko ari wowe wenyine nkunda, पूछ रही थी मुझे ariko mama yambajije nimba nkunda Raja. देखो अब Rero ndakwinginze, नहीं की ना। uramutse udasabye ko njye nawe dushyingiranwa vuba ngaha bidatinze, mummy तो शादी करा देगी मेरी। mama wanjye araza kunshyingira Raja. Barakundana, ariko iki ngiki nta bukwe gishaka, ni ikijamado, ni ikiniga, nta bukwe ashaka, arashaka kuryoshya. Rebe, yenda gusa na Piyeri Rafido, urebe ni Mehul. We nta bintu by'ubukwe ashaka, ashaka urukundo gusa. Rero naramuka adasabye umukobwa ko babana, bagiye bajya iwabo basabe ko babana, umukobwa baramushyingira ufite gahunda. Rebe, yarangije afata hakuno icyuma, abanze yitema. Ni umuji, ni umujama. Ariko ataranywa, ah. Asukayo. Bamaze kumuhereza amakuru, aramuzengereje, aza kuhangahanga kwitamo icyuma, asukayo. Rebe we. क्या है ये सब? Ibi ni ibiki? छोड़ना राजा। Ndekura Raja. Barwanira inzoga, nagashaka anywa inzoga, inzoga yinaga hakurya. आज पूजा है और तू लाया कहाँ से है ये? ये तो बैन है अपने गुजरात में। किसी ने देख लिया ना तो सीधा अंदर जाएगा तू। दिमाग खराब मत कर। Hagize umuntu ukubona uraza gufungwa. जाना यार। Wimbangamira, va hano ugende. अगर मोटा पप्पा को पता चल गया ना तो Uncle ntabwo ari bukobare naramuka abimenye. चल मेरे साथ और अपना मुंह धो ले। Vayo tugende, vayo tugende. Ah, ha, birananuka. तू चल मेरे साथ। Bataragenda bahura n'abandi amaze kunywa inzoga, arayitsimba, arayitsimba, kumbe nta n'uwayibonye. Uyu nguyu yanyweye inzoga, hagize umwegera yabyumva. भैया, वो Uri hano? चाहिए था अंदर से। Rwose hari ikintu nari nkeneyemo indani. कौन सा सामान? Ni icyo ushaka? पूजा का सामान रखा है ना, वही चाहिए। आप चलिए हम- Rwose akeneye ibintu, bikoresho, hari ibikoresho akeneye वो दे देगा। byo kujya kwifashisha basenga, सामान देना। batanga amaturo, ibintu nk'ibyo, ah. भाभी, आप चलिए, सुरेश भाई लेके आते हैं ना सामान। आप चलिए बस। भैया, तुरंत चाहिए। हाँ बस, सुरेश भाई, आप लेके जाओ ना। आप चलो बस हमारे। Banga ko mushiki wabo yinjira, yinjire undi aba ari we ubimuhereza. Yarebye abona umusore ibi ni ibiki yahishe, aramureba. Ah, nk'ubu nta kintu muri kumpisha. अभी आप चलिए ना, बस सामान आ रहा है, अभी आ रहा है। हाँ। Rebe uyu nguyu yarangije apakira ibyo pakira bajya kwifashisha mu gusenga no gutura Imana. ये बाकी सब मैं ले आऊंगा। अच्छे से लेकर। Kandi niho icupa ry'icyuma barinaze twabibonye. Arafunga, yahisha agakombe kashizemo inzoga, kandi inzoga yo ubwayo igiye mu byo bajyanye. तो क्यों आज पूजा है मेहुल, और मोटी मम्मी बता रही थी कि तेरे को लड़की वाले भी देखने आ रहे हैं। यार क्या चल रहा है ये? शादी शादी शादी। Mana, ibintu bya mariage mariage. वहाँ नहीं करनी अभी शादी। अच्छा, तुझे अगर शादी नहीं करनी है तो मत कर। Nimba utabishaka bireka ibya mariage, wikora mariage niba utabishaka. से जाएंगे। Nurasohoka gute? और अगर किसी ने देख लिया तो? Nihagira umuntu ukubona? सबको क्या जवाब देंगे? Ese anko araza kubwira iki abantu? Kiri umuntu ubona umwana we yasinze araza kuvuga iki? Ibintu byatinze, yaje mu iduka ricuruza inkweto. Rero nta n'umuntu ucuruza inkweto wigeze umpamagara, ubwo bivuze ngo mu Rwanda nta nkweto zihaba. अरे दूसरे चप्पल Tuzigura hanze, tuzigura hanze. दिखाओ। Iyo bamuzaniye izindi nkweto, inkweto ziba zanze kumukwira, izo yambaye arazica. बस अच्छे चप्पल नहीं है क्या? हैं? अरे mummy Ese nta qualité yindi mufite nziza kuruta iyi? क्यों जल्दी करो ने। अरे तुझे क्या समझ में आए फैशन क्या है, हैं? Wowe n'icyo uzi ku bijyanye na fashion n'imyambarire? साल गिरा है। Uyu munsi ni anniversaire y'imyaka 25 y'iduka ryacu. इतने लोग आएंगे और matching Rero abantu benshi baraza kuba bahari. Matching का चप्पल नहीं होगा तो लोग क्या कहेंगे? Abantu baraza kuvuga iki nibaza kubona nambaye sari n'ibintu by'ibikweto biri aho ngaho? उनका सेंस ही चला गया है। Rebe arashaka inkweto nshyashya, agenda yambaye na sari nshyashya yagenda. Mumbabarire, mumbabarire, wasinze, jya ureba aho ugenda. Mukashamira rebe. पूरा दुकान जमीन पे बिछा के बैठोगे तो क्या उड़ के जाएंगे? पूरा दुकान जमीन पे बिछा के बैठोगे तो Noneho nagombaga kuguruka nkagenda nk'inyoni hejuru y'ibi bintu byose watambitse mu nzira. Arikomereza nawe n'uwiganga nta kibazo umubwira. कर रही हो, जल्दी करो, पूजा का टाइम हो रहा है। Mama uri mu biki? Gira vuba, gira vuba. Tambitse inkweto mu nzira, umuntu ujya guhitamo agahitamo mu nkweto miliyoni akaburamo inkweto, mu nkweto miliyoni akaburamo inkweto kwe ikirenge. लोगों को बुलाया है मैंने। Rebe ntakuntu rwose baje gutura, baje gusenga, baje ibintu by'imihango y'iwabo byose se mushaka kubijyamo. Kumbe mu gatebo bazanye, niba ari agatebo harimo inzoga, twe turabizi ko irimo, turanayibonye. जय श्रीनाथ जी। Yeah. Abantu bose rwose hano batumiwe, ni isabukuru, ni isabukuru y'iduka yabo, ni yubile y'imyaka 25 bamaze bakora. आशा बहन। Asha, yego. इन्हीं की बेटी के साथ अपने मेहुल के रिश्ते की बात चल रही है। अच्छा आओ ना। Padiri ari hakuno, reka padiri akubitane n'inzoga गुरु जी आइए। N'uburyo bakabyamo rwose, reka dutangire. Kesha, एक Kesha. बार फोन लगा के देखना वो लोग कहाँ पहुंचे। Ahamagare abaze Hintika ndetse na Meho aho bari. Yaje hakuno, aje gushaka inkweto mu isoko. ये लीजिए मनु, इसका जोड़ी। Mabuja, dore hano hari urundi rukweto rw'urwo. Yeah. ये पक्का 4000 की है ना? जी madam. Ese koko urahamya ko iyi ngiyi ari 4000? ये 10,000 के वैसे, लेकिन आपको डिस्काउंट के Yego, ubundi yaguraga 10,000, साथ मिल जाएंगे 4 ariko nyine twagabanyije ibiciro tuyishyira ku 4000. Urumva abacuruzi ukuntu baba batubeshya, ngo inkweto yaguraga 10,000 ariko ngo bari kuyigurisha 4000. Nanjye filime zanjye nazigurishaga miliyoni, none ni 500,000 byonyine. Giye mureka kudufera. Nanjye naracuruje, barayimupakirira. आपके पास तो मेरी मैचिंग की कोई चप्पल ही नहीं है। आज का दिन ये चला लूंगी। Nta nkweto mufite hano mbona ziri buze kunkwira. चलो चलो चलो, फटाफट दे दो। क्या पसारा करके रखा है इतांग। चल पैसे दे दे। चलो चलो जल्दी जल्दी चलो, लेट हो रहा है। Wohereza amafaranga tugende aha ngaha twakerewe. Rebe. Phone नहीं लग रहा है। चलो कोई नहीं, आइए श्रीनाथ जी को माला पहनाइए। अरे नहीं पंडित जी, ये शुभ काम तो राजा के हाथों से होना चाहिए। अच्छा बहन। Asha, Raja ari hehe? ये शुभ काम आपके हाथों से ही होना चाहिए। Mwebwe rwose mukora ibyihutirwa. इतने सालों से व्यापार संभाला है, राजा के लिए पूछा यही बहुत है। आप करो ना। नहीं आशा बहन, ये आइए जल्दी। सालों से व्यापार संभाला है, Rwose birahagije kuba mwibutsa umwana wanjye mukanambaza aho ari. आप करो ना। Rwose mwe mutangire nta kibazo. ये मुहूर्त बीता जा रहा है। Mugire vuba. Rebe, ntabwo bari butegereze abadahari bakora ibikorwa byibura no kuba babibuka birahagije. Uyu nguyu azamuye garandi urunigi rw'indabyo abonamo dunda ubwonko, abonamo icyuma. Ni urunigi rw'indabyo n'icyuma na dunda ubwonko. Urunigi rw'indabyo imbere y'abantu bose hejuru ku karubanda ruri kumwe na dunda ubwonko. Ibaze mugiye gusenga mukazamura inzoga imbere ya pasiteri cyangwa se padiri. Ararara, iriya ni elayo, ariya ni amavuta ya elayo. Uyu arafungura arihumuriza. शराब की बोतल पूजा की टोकरी में किसने? Ninde washyize iyi rikeri muri kano gatebo? Ntabwo mbizi. Rebe, ninde wari uri aho wakuye aka gatebo? Ninde? बोलो ने गोडाउन में कौन था? Bwira yarinde. मैं था। Bakiri aho muri warehouse hari uwaje, yasinze, ntabwo tuzi kandi we ngo yazinyweye ryari. Raja yaje yasinze, ntabwo tuzi ngo inzoga yazinyweye ryari. Twe tuzi ko uwanyweye inzoga ari Mehul. Hakuno baza hano kwishyura. Uyarongera ahura na wa mugore kuri aho bishyurira. देखिए मैडम, ये 2000 की नोट पर लिखा हुआ है, ये नहीं चलेगा, आप दूसरा दे दीजिए। पर लिखा हुआ है, ये नहीं। Inote rwose wazanye yanditseho, rero duhereze indi note. Inote yazanye yanditseho ntabwo bayemera. Uyarebye inote arayibuka. Iyi note niye, byari byanditseho arabyibuka. Aya ni amafaranga yanjye. छोकरी चोरनी है. Uyu mukobwa ni igisambo. Amwisa igisambo kandi amafaranga yavunikiye umunsi wose akemera kuba maneke, batangiye kumwita igisambo. Kandi koko aya mafaranga ni ay'uyu mudamu, ariko si we wayibye, ntago Rani ari we wayibye. Raja nawe aje imbere y'abantu bose yasinze. Ese biragenda bite, biraherera he? Udacikwa, ndaje dukomeze.